Se aya marinete yanjye yagiye he? Simpaye mbona, simpaye mbona. Ndabona se. Sinkibona ko nimba wa mwana nawe yagiye he ngo aze andebere. Ndacabona se, ndacabona. Ko nyine amarinete yanje yatakaye, ariko ndagerageza ndareba, ndareba. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Ai, karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Ai, hakuna uga na shaka uno, hata kuwa manunguniko. Makao nina starehe. Ai, ni heri sana milele. Ai, nakao nina. Karibu, karibu mwana wa. Karibu, karibu. Ndirimba atatandukanye. Amarinete yanje nayabuze, singaye mbona. Wagiye hano ni uko utaza kugira iruhande. Yagiye he? Simba ari umwana wawe washaranyije aragira nayabuze. None kurareba muri iki gitabo n'utu twandiko tumeze gutya nawe maso yawe ngo urabona. Se ariko naza ngerageza agakora, twamenyereye amarineti ariko none yagiye he? Nayabuze mwana wa, nayabuze. Mumeze mute? Mwaramutse? Twamutse neza, turi amahoro. Naho mwebwe? Natwe ni amahoro, turi aho buhoro. Umukecuru. Abandi bagiye he kuri wenyine? Abandi ha umenya hano baza baje ko bantaye hano. Bagitaye ni wenyine. Bahintaye mwenyine, bari bagiye aho mu biraro. Bagiye gukamisha. Bagiye gukamisha. Narizindukiye hano nanjye kureba hari ibintu byari binzinduye. Nabyumvise numva mbuze amahoro. Byatinze. Ibiki? Sibyo muzazana aha ngaha. Namwe muzana umugeni mukazana. Muhe mukazana. Hari uwundi mugira atari njyewe, nta wundi mukazana ugira. Si njyewe waguhaye wivuga ko ndavuga ngo uwundi. Nta wundi mugira. Turamubwira. Ntihashugunze. Hari uwundi. Yashugunze yagize ate kandi? Yashugunze yagize ate? Mvuga wamuvugaga ngo naya wa wundi ngo njyewe ngo ndanteranya ngira gute. Ariko wabaye igisebo muri uyu muhanda. Wabaye igisebo. Kuko ndakandagira ngo umukecuru ngo nyokobukwe ngo nyokobukwe ngo nyokobukwe. Uriya ni umuntu mwazanye. Mana we, mana we. Nabaye igisebo mu muhanda. Kandi namubwira Olivier, ndamubwira ngo uyu mugore uhaye uzana. Reka nje kurangira umukobwa mwiza. Yamananira, arananira. Ngo mwana yavuze ngo iki? Ni ibintu nje ko numva nananira. Ayi we, ndaseruka hewe, ndaserukira, ndongera serukira mama. Ndaserukira. Ndongera guserukira. Ni ibintu yagukoreye. Ngo nagize nte? Se wari wibereye ahantu wanjye nagize nte? Nje wareze Olivier. Ndamwinginga. Sinaje muri uru rugo Olivier yari umwana. Sinazaga mwuhagira. Ndamwinginga agiye gushaka tereka nkurangire umukobwa mwiza. Yamananira. None dore ibyo adukoreye. Dore ibyo adukoreye, wabonye gobwe atuzaniye. Atangiye kugenda dusesa mu bantu mu muhana wose uko bukwe. Jewe bambwiye ga yawe ga jewe ga yawe yagiye kuvuga gasimyazi. Yakuwe ngo iki, ngo nagize nte, ngo nagize nte. Ngo ni umurozi mukecuru. Kuva nagera muri ubu. Iwe. Sinumva iryo jambo mu matwi yanjye, ariko yasakaje ahantu hose ngo nyirabukwe ni umurozi, ngo ngaho ngo abana biwe ngo bari mu kurara bishikura, ngo bakaba barota gushonga. Ndaserukira hewe, iwe. Kurara rw'abana b'abandi. Ndaseruka hewe, ndaseruka hewe, ndaseruka. Ngo mbaye umurozi. Ahubwo uri umurozi. Jewe Jewe bwari bwatinze guca ejo. Mwene bararengeye. naka jewe. Nimugoroba mbona burije, nta mwanya wo kugera hano, ariko nyanyagiwe ko guca ngo uri umurozi, ngo abana biwe ngo ntibazongera kugera mu wawe, ngo iyo bageze hano noneho ubu nijoro bazarara bishikura. Namye mbona icanzanye aha, namye mbona niko mwana wawe nuko musigaye mugenda mutuka hano hanze. Ngiye kundakubwira amakuru bambwiye. Iwe noneho icyo wabwira wa muhungu wiwanje, mana we, ibintu bimbayeho, ibintu bimbayeho, ibintu bimbayeho. Ndagira nti ngizente. Nyarababwiye yanga kunyumva. Ariko ntabwo yaza atuye umwana mwiza runaka ahantu yagiye no twari tuzi. Uzonyaza murangira ukuntu yari umwana w'umuco. Abana b'iki gihe se baza bumva. Mwiza, ariko ngo nyine tubakiranga. Ndaseruka. Ngo nyine Ndaseruka. yakunze maye. Ndaseruka. Ngo yakunze nyine, ngo nuko aba yakunze. Ndaseruka ye mwana wa, ndaseruka. Iyo sura yawe uzongera kuyihisha hehe? Ndahisha hehe? Ngahe nawe mbwira ngahe. Umuhana wose ni makuru ahari, uri mukuru, abana banyajugunze. Ngizente. Neza. Ngizente. Ubundi wa mwana we yaragiye kwa muganga, agereyo wamaze bamutangwara, agere mu rugo ngo ahamagare abasenga. Yari avuye aha, ntiyamujanye, avuye aha umwana we. Ariko mwana we, ndetse ndamubwira ati cyangwa niyo mpamvu yazanga ko tujana. Namwe ati reka tugende tujana umwana, yavuga ngo ngo mukecuru ngo dushoboye, ngo reka, ngo kandi ngo tubashe kugenda kuri kiriya iki ngiki, iyi moto niba ari moto. Ndavuga ati nanjye sinshoboye, nari nakubise n'umugongo abatise ndakijaho nimara. Arambwira ati sigara je ndamujanye, none nibyo kuvuga. Nibyo kabisa. None kandi niyo makuru ari aha ngaha, niyo makuru ari aha ngo nyakubahwa ahantu hose ko baravuga ngo nyakubahwa nyakubahwa. Ari hehe se? Nta nubwo yigeze agera aha ngaha kuva mu gitondo. Naje nabyutse aha, nabyukiye aha mu nzu, nari navuze ngo ndahagera, ariko nyine mbona amasaha karagomba kugenda, ndavuga ati reka mbe, ndetse izo arizo zose araza hano. Nicyo cyari kinyicaje, ariko nabitekereje kuva mu gitondo. Njyewe nayo ngayo yaranzanye, ntacyo kukubwiraga ngo umenye ga ko witwara, umenye n'uwo mukazana wawe uwo ari we. Muravuze, muravuga ngo naya. Urakoze mwana, urakoze ni ukuri. Njyewe ga uzuguma kuzana ibintu bimeze nko gucuragura. Ndashyize kabisa, ahasigaye mumenye uwo mukazana wawe. Dore ibyo Olivier yatuzaniye, reka mbwire tuje gutekera abana. Oya, genda, nanjye ntabwo nkugeza hanze. Oya, turabonana. Turabonana, reka turasubira. Sawa, uramutse abana. Ariko mana we, Yesu, ko ndagira gute mana? Noneho ndaseruka hehe mwene runaka we? Ndaseruka he? Ayiwe, ntayishizere. Karibu ma, karibu. Muraho, muraho. Ika hasi, ika hasi. Ika hasi. Oya, nananiwe mu gitondo, natonye nyine ngo ndaza. Mbona uwo mwana nawe yagiye ku kiraro aratinda, ndavuga ati ibyo byose nawe ntakutegereje ngo uraza, ntiwaza. Ndavuga ati reka nubwo naniwe kugenda, ati mwana nyine uraza, ndategereza ese noneho nyajugumbye byagenze gute bataje? Kazi. Twavuye no kureba abashyitsi ku rusengero. Oya, namye ngutegereza kabisa umunsi wose, ndavuga ngo urahagera, ndavuga ati ibyo ari byo byose urahagera, ariko none yowe dore uraje. Mwabyutse mute? Mwiriwe neza? Ni amata mufite mu rugo? Natwe turi amahoro, nakondetse umugongo, ariko nyine ko ndumva nyine maze kwegerana, namize akanini, ndi muzima. Utarwara. Ai, ariko mwana we, ivyo bitaro zaha arisho biri mu kumarira ingwara z'abakecuru, ntiwozivamo. Ni ukuvuga ngo nkira umugongo, kera nkaba mfashe ukuguru, kera nkaba mfashe ukuboko, nkaba mfashe umutwe ukameneka nayo. Ariko ndi muzima, ndi muzima, ndi muzima. Ibinini nk'ibizoro. Ndi muzima, nta kibazo. Ndi muzima rwose. Abana se bagiye? Ntibabikwiye ko nshaka kugufurira utwenda ufite itabite ngo ufite mu musiga ngufuriye. Ayaye, nameshe. Nari nameshe. Umwana yari yameseye, nta bitenge mfite, nta myenda yanduye. Oya, yahageze, arahavuye mu mwanya. Arahavuye. Oya, yaravuze ngo imvura yari igiye kugwa, ngo abona atakibwiye iwawe, aravuga ati reka akomeze aze. Aravuga ati reka nawe wenda iyo yari gucaga iwawe wenda imvura yari kubasanga nzira. Aravuga ati reka yihute. Ko yavuze kabisa. Ko naje nahageze nta kibazo. Hari abafite uruhuha, usanga kibera mu ate yirwa ate. Aya nibyo cyane, indwara z'abakecuru. Ni agasoma ka Bibiliya, nkaguma nyine ndihuzenza, ariko Abana bagiye ku ishuri, ndagira ngo nje mu rugo nyine nje kubategura bava ku ishuri. Nari nkuzaniye ibitenge nakuguriye. Iwe wakoze, wakoze, ariko ni cyiza igitenge, ni cyiza cyane. Oya, wakoze mwana wa, wakoze. Asante, asante cyane, Imana iguhe umugisha. Ukoze isoni mukecuru kuba uhindura abakecuru bati muza mu bitenge. Oya, nivyo byanyu z'abato. Aya ihuzo yanje ntakibaye, ntakibaye. Ejo ugomba guhindura, nimba wa mwuzukuru bazaza kugufurira uzambare kiriya. Zambara iki ngiki, niko baza bagira. Oya, iyo niyo yari itaracafura. Aya ntakibaye. Ukoze kuba mu bitenge kimwe. Oya, ntakibaye. Saa mukecuru tahe. Aya mwana wa, nari ngushaka, nari ngushaka. Iyo nkwigira hino, nkwigira hino aho ngaho. Umukecuru nawe. Nkwigira hino. Amagambo y'abakecuru ntagushira. Aya mwana wa, none mukeba wawe avuye aha. None mwana wa, ahangaha namenye ko mwana wawe wanshebeje. Mukeba wawe avuye ahangaha, arambwira atageze ahangaha mu muhana, ngo aya masaha mikuru yabaye kinuma, ngo ndi mu kurogera abana. Mwana wa, mwana we, uranyita umurozi, Tubivuze. Ko niyo ndabivuze ko ari mu muhana, ngo baratambutse arabyumva. Yumva baravuze, nawe aza yiruka. Ubundi yarabiciye iwawe, yamaze aruhukiye aha, ati mukecuru, ati se uracyasohotse? Ati hano hanze inkuru yabaye kimwomwa kimwomwa, ati ngo mukecuru ngo karandogera abana. Niyo mpamvu wa munsi waza ngo kutujana no ku bitaro. Aya mukecuru, nakugiriye impuhwe yo kuza mwebwe abakecuru muza mwitonda. Nakugiriye impuhwe mbona ko ngiye, kandi umwana yari arembye cyane, ndi kuri moto ndi kwihuta. Ndavuga ati nta mpamvu yo kwiteza mukecuru, mukecuru aba afite indwara, ni umukecuru ntashoboye. Niyo mpamvu nagiye. Ariko uriya mukeba wanje agira amagambo. Oya sama, oya, oya ye mwana wa, oya ye, yabyumvishije. Abantu arashaje nawe, ni nkaho none mufatanyije aramubwira amagambo cyane. Oya ye, kandi bamye bavuga, bama bavuga ngo uri mubi, ngo uri mubi, urimo uraje ukunyigira habe ni aki nihuza yawe ntayo kucambaye. Mu by'ukuri tayo kucambaye. Oya, ni ukubesha mukecuru, ni ukubesha, sinakora ibyo bintu mukecuru. Ayaye, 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 subizayo, subizayo, unsebye, unsebye hano mu muhanda. Bamye bavuga ngo uri mubi, ariko nari nta mpamvu ngo umuhungu wiwanje ti uriya mwana mbona ko nari nzi so nzi na ba sokuru wawe. Ndavuga ati nta kibazo sana, umwana ko ari wowe washimye. Ariko ngo mukeba wawe avuye aha, yababwira ati aha mu muhana. Ati bavuze ati n'ubundi wari waratinze kuntuka. Ni ukuri mwana wa, unsebye, unsebye jewe. Ninda wundi gukundira abana atari jewe, abana b'umuhungu wanje jewe mbaroge jewe. Ntiyanyishimiye mukecuru, uriya mukeba wanje aranyanga. Oya, ko ntahandi twabyumvishije, ko ntaho twabyumvishije. Ibyo bintu ntabwo nakora, ibyo bintu ngo nkwite umurezi mukecuru n'ukuntu uzi underera. Avuye aha, avuye aha, iby'ukuri avuye aha. Nzagenda mu Niko kazi, avuze. Niwe nsigira abana, nza ngenda hehe, niwe nsigira abana, nza amasaha nshakiye nyinjira. Urabona ko tuza turi mu murima, nza saa 2, niwe nsanga abana muri kumwe n'abana, nkaza nkabacura. None ukuntu no gutuka icyo kintu mukecuru ntabwo nabikora, ahubwo uriya mukeba wanje Nguye mu nda burya, nama numva umurabyo ukubise mu nda, nama ngwa hano ubamye. Amaze kumbwira iryo jambo, ndavuga ati se noneho ndaja hehe, ndaseruka he, ndaseruka hehe? Ntabwo yankunze mukecuru, uriya mukeba wanje ntabwo yankunze. Oya, ntabwo twe yaragukunze wa mwana we, ufite amahimba. Ngenda. Ufite amahimba ko nta handi twari twabyumva. Ariko ntabwo yanyishimiye, n'ubundi asura gakeya. Ariko si wowe wabivuze, ni wowe ntabwo ari mukeba wawe wabivuze. Kuko yavuze ko ari njye wabivuze. Oya, yabyumvishije ahangaha mu muhanda, babivuga ko ari wowe wabivuze. Wowe ugenda ubibwira abantu, si wowe wabivuze. Gusa nawe yaciye ku bantu. Yama yumva nyine bateguye iryo, yama avuga ati reka nje ntabare nje kubwira mukecuru, yama azayirukana hano n'iwanje n'ubimbwiye, ariko ntabwo ari wowe wabivuze. Uza wumva neza, ugira amatwi yo kumva. Abakazana b'iki gihe se mwabaye mute? Ese nimba unyanze, ntiwonyanga nyine ngo unyange urwango rusanzwe, ureka kugenda untuka ibyo bitutsi uko ndaseruka hehe mu muhanda sansohoke? Noneho ndaja kwinjira gute? Ndinjirira hehe? Ndinjirira hehe? Reka ngende njye kwa wa mukeba wanje ndamubaza. Kangende, ndumva ari birebire. Kangende ndamucaho. Oya, Mbimubaze ibyo bintu aho yabikuye. Oya, ariko wa mwana we, ni ukuri kw'Imana usubire. Oya, ngaho genda, ngaho genda, singuherekeza. Ai, mwana we, noneho ko ndakwigwa he? Mwana we, ndakwigwa he? Ndakwigwa he? Ndakwigwa. Reka naje ngende, ndaje kubabaza. Ngende yarara ku muhungu wanje, ndebe ko. Ai, ndashabashije guhaguruka se? Sinshobasha guhaguruka. Iyi Bibiliya yanjye ninyisiga hano, abana ntibayifata ngo bakayishanyura. Dore bari abana nabo ko basigaye bakungura, baba bafite ubukunguzi. Ndashyira muri iyi sakoshi. Mukazana naje ngo mukazana ingigwa, mukazana waba ugenda untuka icyo. Nuko mana, namye mbona kuko azansebereza ahangaha, ariko arampora ubusa kure. Ayo, arampora ubusa. Jewe ngo muruzi. Ayiwe, ndaseruka he? Mana we, ndaseruka he? Ndaseruka he? Ndaseruka he? Kashiremo n'ishakoshi, abana batagira bataza ngo bayice. Bamaze kubareba. Ay. Hodi hodi, mwana wa. Umwana we, uriya mukuru wanjye rero azi ngo yarashyitse, bamwe bakundaga baracyamuhariye. Ninde waguriye mukecuru ibitenge? Ninde wagize gute? Kaza yifungije kuba ndaje mwiceho, maze ndebe aho uzabura nasiga abana, aho uzagenda kwa mukecuru yama yanga kumusigaranira abana, nanjye nangiraho nange kubasigarana. Yaje yigize inkundwa akaza ngo niwe. Karibu mba, muraho mbanda we, ni karibu, ni karibu. Ese noneho ko wanyanze mba, ko wanyanze ariko mba? Ahubwo niwe wanyanze, singira ngo nawe mukuru. Sawa, nyegezi wawe ejo bundi ngo wagiye mu kazi. Urabona guhinga se, sinabarekaga guhinga ngo ndagutegereje. Nyine ni ukuri barambwiye ngo Kandi ari wowe mukuru ugomba kuza kunyerekera, naragutegereje. Kandi nyaje kukureba nkakubura, ariko nyine ni nkaho naje nkererewe nsanga wagiye. Mumeze mute se hano? Tumeze neza, turakomeye. Namwe mumeze neza n'abana? Natwe tumeze neza n'abana. Umukecuru noneho yagiye? Mukecuru sinzi aho asohokeye, sinzi undi mukecuru waje kumureba. Nakubwira ngo wari aho hano. Basohokanye. Ni n'ubundi yari ari hano. Nsanze asohotse. Hari uwari ukubwiye ko ari hano? Hari uwari umbwiye ko ari aha. Yasohotse. Ese noneho umugabo wawe ko ndaherutse kumubona, aracyari muri iyi ariko? Hari aho yinka. Singarutse kumubona, atageze no kundeba. Ubu utazi yuko akora inzu yamureze. Uriya mugabo wawe ga naramuhagiye, nasanze ari akana gatoya, nshobora kumwuhagira, ariko noneho yumva yonyica, ntazi ashaka ko nabivuga. Ubu yarakuze, yarashatse. Oyaye, na mbere yuko ashaka yari amayizamura, amayigira agasore, navuga ngo nazaga mwuhagira akamaze kunkubita. Ese ko nta muntu udacangamutse? Hari icyanzanye. Niki cyakuzanye mayo? Hari icyanzanye, kandi njya sima nshaka amagambo yo muri uru rugo, niwe narusanzemo. Ariko hari ibyo umukecuru ejo yambwiye numva birantangaje, kandi numva ndatangaye, ndavuga ati siko ni mukeba wanje mukuru nasanze mukorera kino kintu. Siko umukecuru se yambwiye ejo ngo nagiye mutwe ngo ndumurozi, nawe wabimubwiye. Ngo jewe, ndamubwira ngo uri umurozi? Ngo natutse mukecuru ngo ni umurozi. Ngo mukecuru, ngo wowe ngo utuka mukecuru ngo ni umurozi. Ndumva ndatangaye. Ubwo nta makuru ufite, kariya gakecuru nari ntarakubwiraga, kariya si akantu, ni akanyura kuzimu. Sinza nkubonaga ngo nkubwire amakuru, ariko uzabona amahimba akagira. Uzibona iyo ahuye n'abahungu biwe aza yamarimba, kandi kuri abo bantu bakomeye niwe wa none kariya karaje kukurusha ngo yewe yavuze gute? Waravuze ngo muraramutse ngo numurozi ngo ndogera abana. None ga naje kubikubaza. Kandi ariwe wari kuvuga ngo utazongera kugusigaranira ngo abana bawe ngo bari mu kubagana, ngo warabatetesheje, ngo baze bakamutesha umutwe, ngo utazongera kubasigarana. None nakagome nako. Agakashyirwaho kakigwaza. Amahimba azavuga ngo yakundutse umugongo, yabona umwana wiwe, iyo abonye umwe mu bahungu biwe aza yamaremba, kandi yari muzima, yari muzima. Kandi yamuzaniye igitenge ngo ndamushimira nderera. Iyo bari barabimbiye kera. Nyarakubuze nzabanza nkukura hese, nyarakubuze wabaye bisi, nareke kumbeshyera amashi. Mutazogira gute aje kukunteranyaho, kandi ari wazi kungambira akamavuga ngo abana bawe baramunaniye. Njyewe gano ubangaga njyewe nzobasigarana, nzobasigarana zoze bakuru be ko bahari. Mfite abakobwa b'inkumi ntacyo bazoza barera, si barumuna babo. Naguma kunzana ibyo bintu by'akaraga kenshi tuzumvikana. Si akantu, nushaka ureke kumuzanaho ubucuti cyane. Utangiye kugura ibitenge, urebe izo nyaguze izo bituma atantuka. Ese abakecuru babaye none wewe yagukunda kubera ko uri umukazana we mukuru? Nyine ni ukwiyerurutsa nyine, aza agaragaza ko akunze, ariko ureba amagambo aza mvuga iyo ari kumwe n'abandi bakecuru aha ngaha mu muhanda, kuriya ntibaza bambona nk'umuntu. None nawe agiye kukunyicaho. Yambwiye ngo nawe wabimubwiye. Hari wowe nari nsigaranye. Nawe wabimubwiye ngo narambwiye ngo ni umurozi ngo namukundagera abana, none ga mbanda nanjye kubaza. Ngo nabibwiwe nande? Umukecuru yumva ko ndamutuka. Oya, cyangwa nabo kurambisha. Niko yambwiye, warabimubwiye ubwo njyewe utaranamara n'imyaka 10 muri uru rugo. Oya, nareke kumbeshyera, nareke kumbeshyera. Umugabo wanjye nabyumva. Azitwaza ibindi, azitwaza Umugabo wanjye ibindi. ntabwo- Ay, wabona ko yari yabimugejeje. Ariko ubukecuru bw'iki gihe bwakorera mu bw'iki. Yewe. Ngana n'undi bumubwire gute? Ahubwo araje. Karibu mukecuru. Ese wari uri hano hafi? Noneho ko ngo no kwicara. Amavi ni amavi, mwana wa, ni amavi. Uze uguma hamwe mukecuru uhawe. Abakundi bose. Oya, oya, ntugomba. Ariko rata kwicara ni bibi, nabyo biza byica ukwabyo. Uzaza ubwire, uzaza utembere, ndanumva ngo ni siporo. Oya ye, nari mperekeje, hari umukecuru wari uje kunsura, nari mugejeje hano hanze, ntabwo nari ndoye kure. Nari aha hanze, ntabwo nari kure. Ajeje aha hafi, murenje hano hasi, bagira ngaruke. Uzava mu muhanda mukecuru. Ayayi ayayi. Uze uguma hamwe. Ese nzagwa mu muhanda? Abana ba, ntabwo nzagwa mu muhanda. Mumeze mute? Mwiriwe neza? Ayaye, ntabwo ayaye. Ariko nyine ntabwo waguma kwicara mu nzu, kandi ngo umushyitsi ntiyozaga ngo wame wuma wicare. Umugabo nyine hano akagaruka kwicara mu nzu, icyo mbaye nkora kwicara hano, icyo mbaye nkora. None mukecuru, ntidutinda, turaja mu guhinga, akazaba ari kenshi kuri inyana, nawe urabyumva. Ndabyumva. Oya, narije kuri ya magambo. Ese nta makuru numvise aha ngaha mu muhanda? Aya. Ko abantu ko barataha. Barataha, naje mvuye na mukecuru. Uriya mukecuru ntiyabikubwiye? Yabimbwiye, nibwo yaraje kumbwira. Abantu bari gutaha, ariko nkaza umutima nyine ngo ndabibabwira. Mbese nshaka gutaha mba. Ushaka gutaha? Kera tumaze gufata bimwe. Ushaka kuguma mu mahanga? Nshaka kuguma mu mujyi sinose. Ayaya, turataha. Igihugu cyabonetse. Turataha. Igihugu cyabonetse, muze dutahe. Oya, nje sinonguma hano. None? Sinonguma hano, sinonguma hano. Nanjye yari aho nari ngiye. Abanza bakakubwira kwa mukecuru, none ya magambo ari gute? Ese ayahe magambo? Nawe uzana ibintu birebire, ayahe magambo? Mbanda yaravuze ngo naragututse ngo uri umurozi, ubwo nshaka ko abivuga. Ukurikije. Yabikuzaniye. Na mukecuru hari naje nguyu. Umukecuru. Si Wowe wabibwiye? Jewe. Ariko wa mwana we, girisoni, girisoni. Ariko mana yanjye, ariko ntimwangambane. Girisoni, girisoni. Timanga. Burya nakubwiye yamya aha neza niyo iwanje avuye aho arambwira ati Mbese no kuba kuza kunteranya kwa mukecuru. Ah, my. Uri mukuza kunteranya ari wowe mukuru, ariko mba mukaba wanjye mfite mukuru. Ye wamuka mu nzu gutya, ngwa mu nzu n'ubu nari mperekeje mukecuru nje wamye ugira isoni, namye ngira isoni, namye ngira isoni. Umukecuru sinyanya tukavuga. Ico ni ikintu cyo kwihanganira, mwana wa. Cyo kwihanganira kubera Kandi tukubwira. Waza kuvuga, waza kubwira uyu nguyu. Ntari ko warupakaniye mvango ntibese wabimubwira none kandi ni muto. Umuntu nawe namubwiye ngo mwibiye ibanga ntakavuge. Njyewe reka mbabwire aya magambo yanyu ntayo. Oya, ni ngombwa kuko Ntayo nkeneye. Mukecuru, mukecuru, ndakubwira mukecuru, ndakwiyamye. Kandi nk'abana. Ndakwiyamye mukecuru, mukecuru, ndakwiyamye, sinshaka amagambo. Wowe witunga mukecuru. Wintunga intoki, mwana wa. Wibagiwe ko ari nyoko bukwe. Wintunga intoki. Uru rugo sinzi mubwira, ariko ndabiyamye. Wintunga Mundeke. intoki. Mundeke. Wiyamye bana. Mundeke, mundeke n'umugabo wanje, mundeke. Uyu mubazi uyu Umugabo niwe wawe. waje, sinzi abo bahuye nabo ngo yumva ko barabivuga, araje arabimbwira ati mukecuru uzi amakuru ibihaye biri kuvugwa hanze, nama mpera iby'ukuri kw'Imana, iby'ukuri. Eh? Manda nawe ni None umunyamagambo, ni nkaho mufatikanyije, ni nkaho mutanyishimiye. Tukashimira he he? Jewe ndabakunda mwembi, ndabakunda, mbakunda kimwe. Ukunda uyu mugabo wanjye ukunda. Ayayi, ayayi, ayayi. Ishari, iryo ni ishari. Ayayi, mwana wa, nubwo mwembi ndabakunda kandi. Ndabiyamye, ndabiyamye, mbaye ndiyamye n'umuwanje, ndabiyamye ukumva mba ndabiyamye, nimba ari amagambo mutange na mukecuru. N'inkuru n'umubaza ko uranyiyamye, inkuru n'umubaza jewe. Gutunga mukecuru. Uranyiyamye. Mukecuru ni umubyeyi. Do niwe yasanze mu niwe mukuru, urumva ukuntu nangira. Ntabwo ari ikinyabupfura. Mbaza rero ni ukuza None ayo magambo yavuye, ayo magambo yavuye. Sinayavuze mbaza, ntabwo aho yayakuye, yo sinayavuze. Ese harya nicyo babivuze, harya niko Niwe waza bakubwiye? kubwira mukecuru. Jewe warambwiye, mwana wa, warambwiye ngo waruve harakwinjira, wumva abantu ko barabivuga mu muhanda wamusa niko kwiruka, niko kuza yiruka akahava harabimbwira, arambwira ati nk'uyu yabaye kimwomo, ngo sinza gusigaranira abana, hari abana bataza birirwa muno, baza birirwa muno, niko mwana oyavuga. Wa muntu mbwiye. Oyavuga ni wewe, ni wewe niba kuvuga abana bantu baza birirwa muno kimwe nabo uyu nguyu mukeba wawe. Sindasohora abana mu nzu, sindabima ibyo kurya, ntabwo abamukeba bawe nabo sindabasohora mu nzu, sindabima ibyo kurya, ariko numvishije ico gitega, ayiwe, n'ubu nyine isoni zanyishe ko nerekera ndavuye mu nzu nakundutse umugongo. Mbaye ndiyamye, ndanabiyamye no mu wanje, nimba ari ayo magambo Sinarinzi mutange ko ari ukubizuba. Ntarashika. Kandi jewe Mukecuru, nka mukecuru tubana hano na mukwe wanje tuba ari mwebwe naje nsanga uriya ni gute. Nabaho n'ukuri kose. Mukwe wanje ariko atangaye kunteranya mukecuru. Iby'ukuri kuva navuka ndumva ico kintu kwimvugwa, abana musanze hano mutangiye kuntuka. N'uyu mukeba wanje. Niwe nararushe, mwana we, bazaca umugani ngo wani ngo umuhanya aho yanditse ntiriva. Kandi barambwiye nja kuza ngo bakebo. Umuhanya aho yanditse ntiriva. Barambwiye nja kuza kuko ngo bakebo b'umuntu ntibaboca mu kwanza, aba bakuru nk'aba ngaba baba bafite amagambo, nibo baba barageze muri runo rugo mbere bakabwira uwo muntu ishari. Oya, ye. Oya rega, mumbabarire. Wangira ishari ubonye. Jewe nyaza kubera ko umukecuru agukunda, umukecuru, ariko nyine tubwire dusubire ibindi. Mwana wa. Niwe ukunda niba Wahinze. ukimuharaye ni nyabavuga gatereka ndebe akantu nze nkubwire. Noneho ga nanjye ga usubire kuko nanzaga nasigaye mbona ntakimwikoze. Aya. Abana banje bagera hano ngo basanze hababa uri umukozi wamushibura, nyama mvuga ngo aba bana banje bambuje ejo turakira hamwe rwose, ariko nyine mumbabarire, nsabye imbabazi. Birebe ko dukoreye. Mbabarire. Biragoye ngo kurantukisha gutya. Ariko nyine mbabarire icyo tugera. Wa mukecuru utarashika utangiye kuntukisha. Mukecuru nawe mbabarire, sinzosubira. Ay, ico kintu cankozeho. Sinzosubira, mukecuru. Cankozeho kandi Ni ukubeshya, urantangaje kuvuga ngo nari nkwizeye wa mwana we, kuva washika muri uru rugo, kuva washika muri uru rugo nta kintu tubigaze ukora ikintu kama. Ariko niwe waduciye amashari. Aya. Niwe waduciye Jewe narababwiye ngo amashari. ndi umukirisitu, ndi umukirisitu, nta Ariko muntu niwe utanyazi. udukunda kimwe, niwe Oya, waduciye amashari. Oya, ndabakunda. Mana mwese mbafata kimwe, mwese ndabarerera, mwese ni ukuri mbagira ku mutima. Murabasa mbanze na mbananze abana banje. Mumbabarire. Biragoye ikintu cyo kujana kwa pasiteri. Oya ibishirire hano. Oya. Oya, two Tubabarire. oya. Tubabarirane. Ndahamagara umugabo wanje n'umugabo we tubanze tuze Oya, ye n'abana banje nabo bagomba kubimenya. Oya mwebwe mworoshye ibintu nk'abantu b'abakirisitu. Oya, bagomba kubimenya. Sinavuze ni muri abakirisitu. Oya, nje ndi umukristo Mumbabarire. ariko iki kintu cyankozeho kuva wa munsi waje kumbwira hano nama ngwa mu nzu, noneho na wa mugongo, dore ko wari usanga urimo ndariga isenzegeri, wamukunduka wamuhera kurakunduka n'ubu Oya. ngubu kusempanishaga Tugomba guhamagara. mwamuvuga ngo nananiwe kwicara. Oya. Oya, ngomba kubanza guhamagara. Muzabaga munsi. Oya, mbanje ngomba kubanza. Nanyirukana bizogushimisha. Njye ngomba kubanza kuja kwicaza papa wawe nkabimubwira. None nanyirukana bizogushimisha. Nkabimubwira. Bose Mukecuru, barabyumva. uvuga muzaba munsengera. Oya, bose umwana wawe Ushaka bose ko barabyumva. munsengera nshaje. Bose barabyumva. Bazaga baducira urubanza, dusaba imbabazi umuryango wose uhari. Kubera noneho kubera ko biri muri twebwe batatu, mureke mbasaba imbabazi mu Rwanda. Byaba bishyira hagati. Ariko Nisubira irindi rimwe. ntabwo tuwabyumvishije mu Oya, muhango. ntabwo. Oya, nizo mana, nizo mana Naza ugize. kubeshya. Nizo mana ugize. Naza kubeshya ni ukuri. Ariko ntawe baba kenshi dusangana hariya ntibigeze babyumva. Ntibaba barabikubwiye se? Ariko burya nyine umukecuru aje kunsura ntabwo yigeze ambwira. Niko gatima nari Naza nagize kubeshya. numva umutima witse mu nda. Ndebe ko Ariko ntaho nari guhera mbivuga Ariko- keretse abimbajije. mbabarire. Jewe sinari Umubyeyi. Mwana wa, ni ukuri ndabakunda mwembi, kandi nawe ubwo ugize umutima wo gusaba imbabazi, Imana ikubabariye, nanjye ndakubabariye. Kandi nawe Nimpaye isomo, umugabo wawe imbabazi, ariko Nawe nambabarire. ndabakunda mwese. Nambabarire. Mwese mwese. Umbabarire ni ukuri. Umbabarire. N'ubundi nari nabibonye ko ntiwari wanyishimiye. Nari Ariko nabibonye. nyakugize. Ntiwanyishimiye, ntiwankunze. Noneho umbabarire, noneho nzosubira amakosa yose wambonyeho. Gusaba imbabazi umbabarire. Kaje w'ejo utaruhuka amazi ku birenge. Kera mutangiye kunteranya kwa mukecuru we nawe usanga. Umbabarire nanjye si jewe, ni Satani yari yangendereye. Satani wacu utarangendereye. Oya, iyi ni oya, iyi ni Satani. Nta muntu muzima wovuga iryo jambo. Ntawe. Umbabarire. Umbabarire kuko kandi uwanyu batakumwushira. Oya, ariko dukongere turakubabariye, n'Imana yo mu ijuru ikubabarire. Ariko kandi mumenye ko mbakunda kimwe, muri abana banje mwembi. Uko ngukunda wowe mukuru niko ngukunda uyu mutoya. Murakoze cyane. Oya, mba ndakubabariye nanjye. Murakoze, murakoze. Sitwara abagabo bacu ndamara ibanga na mukecuru afata ibanga atabwire muzehe. Aya, ese mvuga. Nisubira irindi rimwe uzonja inkamati y'urusengero, muzohamagare ba pasiteri, abayobozi bose b'amakanisa n'abagabo bacu bahari. Oya, nibyo, nibyo. Sinzosubira, sinzosubira. Tugasubire mwana wawe, ibi bintu ni bibi. Tugasubire. Oya, birashize. Kiriya kendenze ahangaha. Oya, birashize, tugende, reka mbasohore bageze hano. Tugende. Oya, birashize. Hakeye. Akeye. Mbega guseba, asebye ni kuri mwana we.